Ikaze nanone rero kuri za nshuti zanjye babakiriya mwari mwaramenyereye bari mwari mwaramenyereye imwe yo mu dusashe garama 30 ariko ubu noneho habonetse indi bari nziza nayo noneho y'ikiro kandi ihendutse. Mwibuke ko agakarito ka bari isanzwe twajya tukagurisha ibihumbi 25 ariko waza gutungurwa amagarama y'abagarimo ugereranije n'ikiro uburyo kiri kugura. Iyi bari rero ni imwe muri products zifasha ni inyongera mirire zifasha cyane ku bantu bafite ibibazo bitandukanye, diabete, umuvuduko w'amaraso, abadamu bafite ikibazo cyo kuva, ibibazo by'uburumbuke, kubutabona urubyaro bitewe wenda n'imisemburo, imitsi, kuribwa mu nda, abakobwa baribwa n'imihango n'ibindi byinshi cyane. Iyi ni product ikomeye ku rwego rw'isi rero, ubu tukaba twayibazaniye aka kanya nange ubu ngubu mubona ngiye kuyifungura, ngiye kuyifata nyinweho. Nkuko mubibona rero rwose ifunze neza, nyuma y'ino sashe ya aluminium irimo harimo indi sashe. Iyi mubona ubu iki ni ikiro cya bari, ndagira ngo utuye hafi rwose umenyereye ubwiza bwa bari uze kuza ngusogongezeho, uze kuza dusangira ubuzima. Iyi ni product nziza cyane, ni food supplement wafata si ngombwa ngo uburwaye, ahubwo ituma ugira ubuzima bwiza, ituma ugira abasirikare mu mubiri bafite ingufu guhangana n'ibibazo bitandukanye bya COVID, mbega ituma ugira umubiri ufite ingufu. Ni food supplement ariko ikanafasha cyane rero ku bafite ibibazo nagiye mbabwira bya diabetes, imyijima, imitima, yewe ufite igisebe cyanze gukira rwose ngo utuye iyi bari ushyiraho ni nk'ako kanya rwose. Ubu rero akazi kagiye gutangira mu bijyanye no kubafasha kuyibagezaho, ndetse ari nako tuyisogongeraho, uri hafi yaza rwose nkamusogongeza, ababizi bari murayizi mbega. Nongere mbabwire ko iyi bari uko muri kuyibona ni ifu nziza, ikaba ari nziza rero ku badamu batwite, ku bana, guhera ku mwana ukiri uruhinja ukivuka. Ni product nziza cyane rero yamufasha kugira ubuzima bwiza ndetse no gukura afite ubwenge atarwaragurika. Nkaba rero ngiye kuyifataho, nyifate neza ntayimena, nanjye ngiye gufataho. Urebye iki kiko mfashe, iki kiko ngiye gufata kirahagije. Icyo ngiye gukora ngiye gushyiramo amazi meza atetse. Ntabwo ari ngombwa ngo nshyiremo menshi cyane nuzuze, ahubwo iyo umaze kuyinywa biba byiza unyweye nk'ibirahure bibiri by'amazi. Ndajita kugeza ubwo mbonye bari yanjye yakoze. Icyo mbabwiye cyo ni food supplement nziza cyane itagereranywa, kandi ikaba yaje ku buryo butubutse. Iyo twari tumenyereye aya modwed najyaga mbaha ku babimenyereye, abo najyaga mfasha mu buryo butandukanye, yabaga ari nkeya cyane kandi yabaga ihenze kubera packaging kuva muri Philippines ipackaging, imisoro n'ibindi. Iyi rero nayo ikaba ari bari nziza cyane mbatuye, nifuriza buri wese kuba yayifata. Ubu rero nkaba maze gufata bari yanjye, maze kuyitunganya neza muri kuyibona. Icyo ngiye gukora, ngiye kunywa intungamubiri nziza. Dusangire ku buzima bwacu. Izi ni intungamubiri z'ingirakamaro dukeneye mu buzima. Akaba rero nawe ushobora kugura iyi bari
uko uhaha umuceri, uko uhaha iki, ukaba ushobora kuyishyira mu rugo ukajya ufata akarahure rimwe na rimwe, ni ubuzima bwawe uba urimo kubaka. Ndetse n'urwaye nababwiye indwara nyinshi zitandukanye yabafasha rwose, wowe ufite diyabete, wowe ufite hypertension, wowe ufite ibibazo by'igifu, wowe ufite ibibazo by'umutwe udakira, wowe ufite ibibazo by'imitsi, ngutuye Barley. Rero ni byiza iyo urangije kuba wafata nka ka Barley kawe kugira ngo ibashe no kujya mu mubiri neza. Murabizi akamaro k'amazi, ugahita ufata nibura nk'utu turahure tubiri tw'amazi tuba duhagije. Murakaze cyane. Wowe uyikeneye rero ntuzacikanwe, ntuzacikanwe rwose. Contact zanjye murazifite, ushobora kuzamvugisha aba naguha iyi Barley nkayikugezaho. Ciao ciao.